Hari indwara z'umuvuduko w'amaraso hanze aha, hari imyijima hanze aha, bitewe n'umunyu abantu baminjira mu byo kurya, bitewe no kurya wabyiriwe, bitewe n'imitsima myinshi yarangiza bitumye abantu barwara indwara ya hémorroïdes cyane, amara manini mbese arumye, hari ikibazo. Dukeneye ikintu bita pome ku babishoboye, tugakenera tungurusumu ku badatwite, tugakenera karoti, nta condition igira. Yarangiza ibi bintu, warangiza ukabirya nimugoroba, wamara kubirya ukabikoresha iminsi 7, ukaba uvuye indwara z'amaso, uvuye iz'amara, uvuye iz'uruhago, ukaba wivuye neza. Ibyo bita ibyo mubonye, pome, tungurusumu na karoti, ni antirhumatismale. Abantu babirya ntabwo barwara rubagimpande. Rubagimpande ibamo amoko 100. Abantu bayirwaye bashobora kutarwara iyo mu ruhu nangwa n'iyo hano. Hari abarwara iyo mu mpyiko, impyiko zikaba zamugara, ziri kugenda ziba nto, iy'umwijima ukipfunyika. Mbese hari ahandi hagenda harwara rubagimpande. Niyo mpamvu dukeneye ibyo bintu. Noneho byakuvura hémorroïdes. Hémorroïdes hari umuti wayo wa kabiri. Ufata oignon, indimu, ubuki na elayo, ubirya ari nka salade buri ku manywa ugiye kurya ku bw'ayo mavuta ya elayo, ukabikora iminsi 7, ukaba uvuye hémorroïdes, ukaba uvuye hypertension, ukaba uvuye iyo bita constipation opiniâtre ibiremereye, yayindi abantu bamara nka gatatu cyangwa kane batituma. Yarangiza ntugarukira, ukaba uvuye impyiko, ukaba uvuye icyo bita rubagimpande, amagufa yawe agakomera, ingerere zo mu matwi ntizongere kuza, imitwe y'akaberetwa no kuva imyuna bigashira, bitewe na oignon, indimu, ubuki na elayo. Ntugarukire aho gusa. Icyo kiribwa cyiza kimeze gityo, mbarangire ngo ubwo tumaze kubona amoko abiri y'uburyo bwo kuvura hémorroïdes, hari n'aho iba ari ikintu gikomeye cyatewe n'inzoka bita amibe. Amibe muri siyanse bayita animal protozoaire, ni akanyamaswa kaba kakurimo, ntabwo ari ver, ntabwo ari ver intestinal, ahubwo ni indi nyamaswa iba ikurimo. Ni inzoka umuntu arwara akaba ashobora kurwara hémorroïdes, ni inzoka umuntu arwara akaba yacyura igihe mu gutunga urugo hakiri kare, ni inzoka umuntu arwara akaba ashobora kurwara umwijima, ni inzoka wo mu bwoko bw'abanywanzoga, iyo bita cirrhose, ni inzoka umuntu arwara akaba ashobora kurwara igifu kidashobora kubonerwa umuti. Noneho ukoresha iki? Fata amazi y'umugezi meza, akarahuri kose keza, ugashyiraho akayiko k'ubuki, ugashyiraho akayiko k'ibumba ry'icyatsi kibisi, ugashyiraho ikiyiko cy'ifu ya thym noneho cyuzuye kino turisha, ukakoroga neza, ukanywa mu gitondo, ukongerwa ugashyira mu gakombe bikirirwana, ukongera ugakoroga neza, ukanywa nimugoroba. Ubikora iminsi 7. Ni ikirahure cy'amazi akonje meza, ni akayiko gato k'ubuki, ni akayiko gato k'ibumba ry'icyatsi kibisi, ni ikiyiko cy'ifu ya thym, ni ukunywa kabiri ku munsi, ni iminsi 7. Ubwo niho uba uri kuvura inzoka bita amibe.